Comment ça va, wewe na madame? Ça va bien? Wewe na madame, ça va bien? Comme chéchez. Wewe na bwana, ça va bien? Mugira igicaniro wewe n'umugabo. Niba rukuzuzwa twembe tukuzuzwa. Ye! Apana kwicarana na madame agiye kumbwira stock ko yashize. Tukicarana tugiye gusenga. Murugo. Na madame murugo. Na wasohotsi ryiwe wenyine. Tugahurira na sohotsi ryiwe nanje sohotsi ryanje. Aho ni murugo, ntiturarenga murugo. Mada icara hangaha. Ariko ko murabona be ni murebe iyo sura y'urwo rugo. Umugabo ntaza amakuru y'amateraniro. Akana kamwe kakaka. Ni ijisho rimwe kukureba ijisho rimwe. Pana kabiri kukureba rimwe muri firigo. Kubera iki? Muzi impamvu yabyo. Ntabwo ari ibintu bisekeje. Ntabwo iwacu haba ni igicaniro tubanamo n'abagabo. Niba hari ikintu cyoroshe. Kimureba abagabo baza babyina hano. Isi yashize. Isi yashize abagabo barimo barabyina. Iyo urebye ku ruhande uzusanga arimo kubyinana n'umugore w'abandi. Ugasanga umugore wasaze hano. Yasaze umugore yasizoye. Ku ruhande haba hari umugabo w'abandi. Noneho ukibaza. Niba hari ikintu cyoroshe. Niba hari ikintu cyoroshe. Ko murabona ibi byuya dufite. Kimwamubona ko twasaze. Kugera mu rugo, madame akambwira ijambo rimwe, biroroshe ngo mbe nk'umuntu uvuye muri firigo. Rimwe, apana abiri, ijambo rimwe. Madame, niki cyuya n'uyu munezero twasaze. Nagera mu rugo gucya hataba igicaniro. Umugore azambwira ijambo rimwe. Firigo. Tugereje kuvugana n'imitima yacu. Tugirire neza. Twiteguye kumva wowe, Mwuka wera w'Imana abane natwe. Mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Tuzamure ibiganza tuvuge haleluya. Reka twese tuzamure tuvuge haleluya. Nago mwakongera volume tuzamure rimwe tuvuge cyane haleluya. Imana iba umugisha cyane. Ndashimira Imana ongera kuba ahangaha. Ni iby'agaciro. Ni muhira mu rugo. Ntabwo nkiri umushitsi kuza hano. Ndashimira itorero, abayobozi b'itorero n'abandi bose babigira mu ruhare kugira ngo tubashe kubana n'iby'igiciro cyinshi. Umwanya tugezemo ni umwanya udasaba imbaraga nk'izi z'umubiri zitwakoreshaga tubyina. Birasaba imbaraga z'umwuka, imbaraga z'ibitekerezo. Pawulo yandikiye Abakorinto arababwira ngo nzasengesha umwuka wanjye ariko kandi ngo nzasengesha n'ubwenge. Arababwira ngo nzaririmbisha umwuka wanjye ariko kandi nzaririmbisha n'ubwenge. Nkunda kubwira urubyiruko, nkababwira ngo urwego tugezemo rwo gucuranga no kubyina rurahagije, ni rwiza. Na Yesu iyo turebye birashoboka ko ajya abona ko turi ku rwego rwiza. Ariko dukeneye kongera kuzamuka mu rundi rwego rw'ijambo ry'Imana, aho duhangana n'isi tukayihinyuza kubera ubwenge bw'ijambo ry'Imana. Nitumara kugera kuri urwo rwego, Imana ihamagara abantu, ibahamagara bisa n'ibihe isigezemo. Mu gihe cy'inzozi Imana yahagurutsaga abantu babasha gusobanura inzozi, kuko isi irategekwa n'ibivuye mu nzozi. Kambisubiremo. Igihe isi yategekagwa abantu ibivuye mu nzozi bikayobora isi, ibicishije mu bami cyangwa ibicishije mu bandi bantu, ariko isi igategekwa n'iby'abantu barose
bakabona kugira icyerekezo cy'igihugu ari uko hari uwagize inzozi. Icyo gihe Imana ihagurutsa abantu buzuye ubwenge bw'Imana babasha gusobanura bene izo nzozi kugira ngo babashe gutegekesha isi by'Imana. Aha. Mu gihe cy'imyuka Imana ihagurutsa abanyamwuka kugira ngo babashe gutegeka isi n'ibisi hagurutse kubera umwuka. Muri iki gihe turimo rero ni igihe cy'ubwenge, aho Imana yiteguye guhereza ubwenge abayikorera kugira ngo bahinyuze isi y'ubwenge. Reka misubire muri mwe. Tuzamura amaboko. Nari mvuze ngo ubwisi baswe n'igihe cy'ubwenge. Ubwisi baswe n'igihe cy'ubwenge. Ubwisi irimo irategekwa n'abanyabwenge. Benda kwihereza icyerekezo. Imana yiteguye guhagurutsa abasore, abahungu n'abakobwa, abapapa n'abamama buzuye ubwenge bw'Imana babashe guhinyuza ubwenge bw'isi. Nudahaguruka rero muri iki gihe Imana ari birimo arashaka urasigara. Nudahaguruka muri abo ngabo Imana yenda guhagurutsa, kuko isi tuzayitsindisha icyo ihanze amaso muri iki gihe. Isi turenda kuyitsindisha ikihanze amaso, kuko Imana yiteguye kuduhereza ubwenge. Natangajwe n'igihe cya Daniyeli cyari igihe gisa n'iki ngiki, aho umwami yababwiye ngo nimuze mushakire abanyabwenge hanyuma ngo baze bige iby'ubwenge. Bibiliya yarambwiye ngo ba Daniyeli bari bafite ubwenge ngo bwarutaga ubw'abakarudayo ngo ubashije gukura inshuro 10. Niko Bibiliya ivuga ngo ku kintu cyose umwami yabazaga ngo byagaragaraga ko Daniyeli na bagenzi be ngo barusha abo bakarudayo, barusha abo banyababuroni ubwenge ngo inshuro zirenze 10. Noneho ukibaza koma batora abanyabwenge mu gihugu hanyuma hakaza umunyeshuri wabasha kubarengeje uwundi ubwenge inshuro zirenze 10. Ariko ni ukubera principe. Tuvuge amen. Nuko tuvuge haleluya. Nigeze gutegura ibisa n'ibi ngibi ndimo ndibaza jambo rivuga ngo ni gute umuntu ashobora kugira imitekerereze y'Yerusalemu ari Babuloni. Kuko nicyo kibazo nicyo cyatumye babasha gutsinda isi. Nubwo bari i Babuloni bisa naho turimo turagendera uyu munsi, ariko bagumanye imitekerereze y'Yerusalemu. Yerusalemu kwari ugusenga gatatu ku munsi, bageze i Babuloni ntibigeze bareka, bakomeje basenga gatatu ku munsi. Iyo bavugaga ngo dusenge, bari bazi ko iyo basenga bakinguye amadirisha yerekeye i Yerusalemu, basengaga n'ubundi bakinguye amadirisha. Imitekerereze y'i Babuloni ntiyigeze ibafectinga ngo nuko bari i Babuloni. Bagumye i Babuloni, ariko abariho batura bagumana imitekerereze y'i Yerusalemu. Ntabwo ntaho twabasha gucikira isi. Biradusaba gusa kwibamo dufite imitekerereze y'i Yerusalemu turi i Babuloni kugira ngo tubashe guhinyura abo i Babuloni. Bisubiremo se. Tuzamura amaboko. Tuvuge cyane haleluya. Twonge ririndi rimwe. Tuvuge cyane haleluya. Ndaza hari ijambo tuza kuganira. Iyo umuntu abasha guhishurirwa icyo Imana imuhamagarira muri iki gihe, hari umukozi w'Imana wanditse ibintu aravuga ngo umuntu wese, your blessing are hidden in your calling. Iyo ubashe kumenya umugisha wa buri muntu wese uhishe aho Imana imuhamagarira. Iyo ugize Imana ugahishurirwa ibyo Imana iguhamagariye. Iyo ugize Imana ugahishurirwa umuhamagaro wawe, ubutoye inzira igana ku mugisha wawe. Kuko burigi Imana iplasa, Imana ishira umugisha w'umuntu mu nzira imuhamagariramo. Iyo ugize Imana ugahishuri ukabasha kuvumbura
kundi ko bahigi bakera bavumburaga agakubita kanwa kurusha kababwira nda ukabasha kuvumura ukavuga ngo Imana impamagara dore ngiki ububonye umugisha wawe kuko Imana ishira mu nzira ari umuntu urimo kumva ba twovuga amina twakongera kandi haleluya impamvu kenshi tutajya tubona ibyo dushaka twabishakiye aho bitaba ujya gushaka ibyo ashaka ajya abanza kumenya ibyo ashakwaho iyo umuntu ajya gushaka ibyo ashaka biragusaba kubanza kumenya ibyo ushakwaho kuko mu byo umuntu ashakwaho nimo habamo ibyo ashaka come on ndaza kubisubira mirindire ariko tuzamuye amaboko haleluya asifiwe Yesu abahanga bo kumenya ibyo bashaka babanza gushakisha kumenya ibyo bashakwaho nubu caka ibazo muracaga ifite abahanga bo kumenya gushaka ibyo bashaka babanza kwibaza niki ngewe nshakwaho kuko nimara kumenya ico nshakwaho nibwo nzasanga micyo ngewe nshaka Imana igerageza ngo irebe ko twakwitaba ibyidushakaho kugira ngo nitubijyamo abari bwo tubona ibyo dushaka ariko twabanje kumenya ngo mana ngewe uri muranshaka hiki mu gitabo cy'itangiriro 12 Imana yabwiye Abrahamu imubwira gusiga ibintu bitatu hanyuma imuhereza isezerano rya 7 iyo usome mu kinyarwanda ijambo rigaruka rivuga ngo nza mu itangiriro 12 kuva ku murongo wa mbere kugera nko ku murongo wa 5 harimo ijambo rivuga ngo nza inshuro 7 Imini Imana ikamubwira ngo nzaguha umugisha nzakugira umugisha uzaba umugisha uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha hagaruka nza inshuro 7 kubera iki yemeye kuva yemera kujya iyo wemeye kwitaba ukumva iki Imana iguhamagarira niho haba nza iyo wemeye kuva iyo wemeye kwitaba iyo wemeye gusiga aho haba nza aho niho Imana izikubwira ikaguhisezerano nza umugabo w'umunyabwenge witwa John Maxwell baramubajije ngo nukubera ko adatinye ejo hazaza arababwira ngo impamvu adatinye ejo hazaza ngo nuko afite ufite ejo komera imana amasha I don't fear tomorrow and I don't know what the future holds but I know who holds the future kuba mfite kuba nzi kuba ngewe mfite ufite ejo byamaze ubwoba bw'ejo ubwo babwejo buriya nufite imodoka ari nziza yihuta ntiyo dutanga kugerejo Range Rover yihuta ntiyo dutanga mu kwa gatandatu tuzagererayo rimwe ariko abafite imana bamaze kugerayo kuko bahafite amasezerano abafite imana bamaze bariyo bari mu kwa gatandatu bari muri 2025 abafite imana ntibagira ubwoba bw'ejo hazaza kuko bafite ufite ejo hazaza turaganira uyu munsi ijambo rivuga ngo kubakira uwiteka igicaniro kubakira uwiteka igicaniro iryo jambo tugiye kuganira kandi ntabwo ndi butinde cyane kandi ni intinda nabwo muraza kwihangana ariko turaganira aya magambo tuyakure mu nyuguti tuyagira ubuzima
kubakira Uwiteka igicaniro. Kubakira Uwiteka igicaniro. Niyo niryo jambo tugiye kuganira. Nkunda abantu bo muri Karuvari mu byakozwe n'intumwa haravuga ngo abo bo bari beza cyane ngo kuruta bitasaronike. Abo ngo nabiberoya. Ngo bo bari beza cyane ngo kuruta bitasaronike. Ngo kuko ngo iyo basubiraga iwabo mu mago ngo bagaza basubira ngo mu byo bigishijwe ngo bakavuga ngo nimureke dusubiremo ngo tuze kureba ko bya bintu twigishijwe. Abo muri Karuvari ndabakunda cyane, mureke tubakomere amasha abandi. Imana ibaho umugisha cyane. Ni abakristo beza cyane, iyo basubiye inyuma baza bajya gusubiramo. Ubushize ndi hano naranezerewe, nagize umunezero nkugira navuye hano namaze gutaha, numva umutima wanjye wuzuye ibyishimo kubera abakristo ba Karuvari. Bankoreye ikintu cyiza, bankoreye ikintu cyiza cyane. Nta handi ndajya kwigisha ngo mbone abakristo bakoze Samariya inyigisho ukabona ziruzuye ijana ku ijana. Muri Karuvari mwangiriye neza, mwangiriye neza pe. Mwongeye kuntera kuraje yo kwigisha. Hari aho njyangera natangira kwigisha bikantera impungenge, nkibaza ko niba abantu barimo kumva, ariko mwamaze impungenge. Tuzamura amaboko. Haleluya! Asifiwe Yesu! Reka tusome ijambo ry'Imana. Reka tusome ijambo ry'Imana. Hanyuma tuganire. Mu gitabo cy'Abalewi ibice bitandatu umurongo wa gatanu. Turasoma murongo wa gatanu n'uwa gatandatu mu gitabo cy'Abalewi. Umuriro wo ku gicaniro uhore waka ntugasinzire, umutambyi ajya awushyiramo inkwi ko bukeye, awushyiremo igitambo cyo koswa igice cyose mu bwoserezo bwacyo, awoserezemo urugimbu rw'ibitambo by'uko bari amahoro. Murongo wa gatandatu, umuriro wake ku gicaniro urudaca ntugasinzire. Amen. Abacamanza ibice bitandatu umurongo wa 24. Gitabo cy'abacamanza ibice bitandatu umurongo wa 24. Gideyoni ahera ko yubakira Uwiteka igicaniro aho ngaho, akita Yehova Sham. Kiracyari ku musozi Efura w'Abiyezereri na bugingo n'ubu. Amen. Ibyakozwe n'intumwa, ibindi byanditswe nituza kubivuga, urihangana abandika, nkunda kubibwira abantu, abandika bandike, ibyo byiza, nitutabona umwanya wo kongera gusoma. Ibyakozwe n'intumwa, ibice 18, murongo wa 24. Ibyakozwe n'intumwa, ibice 18, murongo wa 24. Hariho umuyuda witwaga Apolo wavukiye muri Alexandria, bukeye agera muri Efeso. Yari umuntu w'intyoza, umunyabwenge, kandi akaba n'umuhanga mu byanditswe. Uwo yarigishijwe inzira y'umwami Yesu, yagiraga umwete mwinshi mu mutima avuga ibya Yesu kandi abyigisha neza, ariko yaraza umubatizo wa Yohana gusa. Atangira kuvugira mu masinagogi ashize amanga, maze Priskira na Akwira bamwumvise bamujyana iwabo, bamusobanurira inzira y'Imana kugira ngo arusheho kuyimenya neza. Amen. Aya magambo ndayakunze cyane kuko ni meza. Mu gihe cya kera Imana yashizeho isezerano ryayo n'abantu. Isezerano ry'Imana n'abantu ryari Imana kubana n'abantu.
niryo ryari isezerano rya mbere Imana yahaye umuntu. Imana imaze kurema umuntu mu gice cya mbere umurongo wa 26 mu itangiriro yaravuze ngo mureke tureme umuntu usa natwe ufite ishusho yacu. Mu bintu bya mbere bikomeye Imana yahaye umuntu imaze kumuhereza ishusho yayo yamuhaye presence yayo kabisubiremo. Imana imaze guhereza umuntu ishusho yayo ikindi Imana yahaye umuntu ntabwo nakoze list ngo mbabwire ngo ni ibiki Imana yahaye umuntu imaze kumurema, ariko bimwe mu byo yahaye umuntu yamuhaye ishusho yayo imuhereza gusa nayo irongera imuhereza presence yayo imuhereza Eden iramubwira ngo wowe uzatura muri presence yanjye. Nibwo busobanuro bwa Eden, uzaba muri Eden, uzaba muri presence yanjye. Buri gihe Imana igakenera, Imana ikifuza ko yabana n'umuntu. Umuntu amaze gucumura Imana yimura presence yayo iva aho umuntu aba. Presence y'Imana isigara ari par condition, abantu hakabaho condition ituma umuntu abasha kujya mu aho Imana iba. Imana ibasha kuza aho abantu baba biba by condition, biba par condition. Ibyo Bibiliya itubwira ngo abatambyi bajyaga bajya gutamba hera hahera niho habaga presence y'Imana, ahandi hose nta presence y'Imana yahabaga. Presence y'Imana yabaga hangaha. Ndankunda kuvuga ngo ubwiza bw'Imana bwari bwarashiriweho bwagiraga marido yabutangiraga ntimwageza bwera mu baturage, ntabwo bwageraga mu baturage, bwagiraga marido ba pasteri bize baza bavuga ngo iri rido ryagiraga amabara yarazwi, ryagiraga ibiro byari bizwi, ntabwo ari buri muntu wese wabashaga gutambuka ngo aje ahabaga ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana bwari par condition. Tuvuge amen, twongere kandi haleluya, tuvuge tuzamuye ibiganza haleluya. Kimwe mu byo ndashima Yesu yaje gukora, kimwe mu bikomeye ndashima Yesu yaje gukora, nuko yaje kudukurira hirido. Ntabwo nkunda ko Yesu yakiuye hiririrido ngo twinjireyo, ntabwo ari cyo nkunda. Nkunda ko Yesu yakuye haya marido, ubu bwiza bw'Imana bwari bukingiranye buza ni wacu. Ntabwo umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kugira ngo tuze hano, ahubwo waratabutse kugira ngo ubu bwiza bumanuke buje. Niyo mpamvu kubakira Imana igishaniro ntibikidusaba kuja kukanunga. Ese muvuze ngo amen. Ntabwo bikidusaba kuja kukanunga. Nihe umuntu azayubakira Imana igicaniro cyo tugiye guheraho? Nihe umuntu azayubakira Imana igicaniro? Biracansaba kujya kukanunga. Icyo Yesu yatugize, abatangaga ibitambo ababaga ku gicaniro bara batambyi bakomoka mu nzu y'Abalewi, bakavuga ngo mu nzu y'Abalewi niyo bakomoka bagomba kuba batambyi. Ariko Bibiliya iravuga ngo natwe yatugize abami n'abatambyi. Tuvuge cyane haleluya. Natwe twabaye abami n'abatambyi. Ntabwo bigisaba, nimba mbasha kubaka igicaniro biranashoboka ko mbasha gutamba. Kuko nanjye nahindutse umwami n'umutambyi. Kubaka igicaniro, nanjye nahindutse umwami mpinduka n'umutambyi. Niryari umuntu azayubaka igicaniro? Icya mbere, umuntu yubaka igicaniro iyo hari aho yahuriye n'Imana. Aho umuntu yahuriye n'Imana ahubaka igicaniro nk'urwibutso bw'icyo Imana yakoze. Ndagisobanura. Umuntu yubaka igicaniro iyo hari icyo Imana yakoze. Ukubaka igicaniro kivuga ngo aha nahuriye n'Uwiteka, kubatse igicaniro gituma ntazibagirwa ko hari icyo Imana yakoze. Reka nubake igicaniro. Mu gihe cya kera uwabonekerwaga n'Imana, Imana ikagira icyo imukorera
yubakaga igicaniro. Ingorane imwe Imana ifitanye na muntu kugeza ubu ni ukwibagirwa. Bisubiremo. Imwe mu ngorane zikomeye Imana ifitanye n'umuntu ni ubli kwibagirwa. Ariko umuntu yubatse igicaniro ni igihora kwikwibutsa ko hari icyo Imana yakoze. Hari umuntu uri hano ufite icyo Imana yamukoreye. Tuvuge cyane amen. Iyo dushatse kuba rekonesa abarekonesa ko hari icyo Imana yakoze, twubaka igicaniro tukavuga ngo Mana, iki gicaniro mporaho ni ikimenyetso ko hari icyo wakoze. Kuko hari igitabo ndimo ndasoma, umugabo yaranditse aravuga ngo abantu bajya baba abarebere b'Imana ngo mu gihe bahaze abigomeke, abantu baba bigomeke ku Mana ngo mu gihe bahaze. Ngo nje kubitekereza nsanga ni ukuri, buriya biza byoroha ku muntu ajya gusenga ukagenda n'inzara, ariko biragoye cyane kujya gusenga n'impishi. Niba hari ikintu kigoye muri ubu buzima ni ukujya gusenga uhaze. Umuntu yagenda n'inzara, ukagenda ushonje, ukagenda bagusunika ufite inzara ukajya gusenga. Ariko niba hari ikintu kigoye, niba hari ikintu kigoye, niba hari ikintu gikomeye, ni umuntu kujya gusenga hazi. Iyo twubatse igicaniro tuba tubwiye Imana ngo iki kizakomeza kitwibutse ko hari icyo wakoze, ntabwo nzibagirwa icyo wakoze. Umuntu akiyubakira igicaniro. Ikibazo ni uko Imana imara kubikora ntitwubake urwibutso ruhora rutwibutsa. Imana imara kubikora ntitwubake urwibutso ruhora rukubwira ngo dore iki nacyo ni Imana yagikoze. Ngunda kubwira abarokore kababwira ngo ntukemere kwihamba y'urugendo ikwishira impamvu y'urugendo. Ndagisubiramo. Ntukemere kwihamba y'urugendo ikwishira impamvu y'urugendo. Muri uru rugendo hari ibyo Imana iziduhereza bimeze nk'impamba. Abantu bari mu kubona impamba bagata urugendo bakicara ku nzira bakaryihamba. Imana yari guhaye ihamba, ni impamba Imana yari guhaye ngo ukomeze, ariko wewe wamara kwibona. Se twovuga amen. Twazamura amaboko. Haleluya! Umuririmbyi aravuga ngo nubona nibagiwe mwami Yesu zanyibutse. Nubona ngiye kwibagirwa. Umuntu niwe uzawibakira urwibutso, kubaka igicaniro, aho uzazohora kujya kubwira Imana ngo warakoze. Niki Imana ikunda. Aho uhora ujya kubwirira Imana ngo iki nico cyakabiri. Cyakabiri. Umuntu azayubaka igicaniro iyo hari isezerano ashaka kugirana n'Imana. Iyo ushaka kugirana isezerano n'Imana. Noa asohotse mu nkuge. Bibiliya iravuga ngo yubakira Imana igicaniro, azana zimwe mu nyamaswa bari basohokanye nazo mu nkuge, araza ngo atambire Imana, yubaka igicaniro ngo atambiraho Imana, ngo Imana yongera kugira isezerano n'abantu, hanyuma ngo Imana irirahira. Iravuga ngo ni ukuri, isi sinzongera kuyirimbuza amazi, ngo itambikishe umukororombya, ngo iravuga ngo iyi ni indahiro yanjye, ko ntazongera kurimbura isi n'amazi. Ariko icyo Nowa yari yakoze, yubatse igicaniro, agitambaho ibitambo, hanyuma Imana irirahira ngo ihumurirwa n'ibyo Abra ibyo Nowa yatanze nk'ibitambo, ngo Imana irahumurirwa. Iravuga ngo ntabwo bishoboka, ntibikunda, dukoranye isezerano nawe, ntabwo nzongera, ntabwo nzongera. Turaza kumanuka tugereyo. Iyo ushaka isezerano n'Imana wubaka igicaniro. Kandi igitambo kimwe Imana ikunda kiruta ibindi byose tujya tuyihereza ni ukwiyegurira Imana wese. Icyo gitambo cyonyine duha Imana. Imana ijya iduhereza impano, ariko hari impano twebwe duha Imana. Imana ikomeye ubasha guhereza Imana, ntabwo ari amafaranga. Si ukuzana inzu zawe ngo uzizane. Impano imwe ikomeye Imana ishaka, ijya ivuga ngo hari uwampaye impano, ni uwabashe kwiyegurira Imana wese. Se murimo kumva? Niyo mpano imwe gusa Imana ikunda. Imana ijya yicara ikavuga ngo hari uwampaye impano iruta izindi. Niyo wabasha kwiyegurira Imana wese.
ukavuga ngo njewe narayiyeguriye Imana ikavuga ngo dore impano nkundani. Kuko igitangaza cy'Imana ntabwo ari iby'Imana yagukoresheje. Igitangaza cy'Imana ni cy'Imana yakoze kuri wowe. Cy'Imana yakoze muri wowe nico gitangaza cy'Imana. Abantu bajya bagira ngo none igitangaza cy'Imana nukubwira aka kantu ngo nikahaguruke kaje hariye. Kisi igitangaza. Kuko Yesu yigeze abwira abigishwa be arababwira ngo mugihe cy'imperuka abo bantu bazabaho. Ariko igitangaza gikomeye cy'Imana ni cy'Imana yakoze muri njye. Cyo gitangaza gikomeye cy'Imana. Munyemerere tuzamura amaboko. Tuvuge cyane haleluya. Iyo umuntu ashaka gukora isezerano n'Imana, wubaka igicaniro. Dukorane nawe amasezerano. Cya gatatu. Ikimenyetso cy'ubusabane buhoraho n'Imana. Umuntu yubaka igicaniro iyashaka kurema ubusabane buhoraho n'Imana. Umuntu ajya yubaka igicaniro. Imana ibwira Abayisraheli, irababwira ngo umuriro wo ku gicaniro ntukazime. Cyari ikimenyetso cy'Imana hagati yabo. Ikimenyetso ko ngendana namwe, ikimenyetso ko mba hagati yanyu mwebwe mbana namwe. Mwubaka igicaniro. Iki ni ikimenyetso. Ikimenyetso ko mba hagati yanyu. Iki ni cyo kimenyetso. Kandi umuriro ku gicaniro ntukazime. Ngo abatambyi bajya bahora bawinyegeza. Umuriro ntukazime. Nanjye nimuhora ku gicaniro. Niko nanjye nzahorana namwe, nzaba ndi kumwe, ni ikimenyetso ko mbana namwe. Umuriro ntukazi. Umuriro ku gicaniro ntukazi. Umuriro uhore waka ntukazi. Ntukazi. Ikimenyetso cy'ubusabane uhoraho. Iyo umuntu ashaka kuba mu buzima busabana n'Imana, iki nicyo tugiye gutindaho. Ubuzima busabana n'Imana, umuntu ajya yubaka igicaniro. Icyakane. Umuntu yubaka igicaniro. Ese turi kumwe? Yewe nafashwe cyane. Zamura amaboko. Tuvuge cyane haleluya. Nafashwe bene biteye ubwoba. Umuntu azayubaka igicaniro. Iyo ushatse kubwira Imana ngo nta yindi Imana ngira hano. Nta yindi Imana ngira hano. Ye. Nta yindi Imana iba muno. Ikimenyetso ko nta yindi Imana tugira ino, dore igicaniro cyawe ngiki. Ese twavuga haleluya. Twakongera kandi haleluya. Imana ihamagara Gideyoni, iramubwira ngo wa munyembaraga we kandi w'intwari. Gideyoni aravuga ngo ntabwo ndi umunyembaraga. Ntabwo ndi umunyembaraga, uzi naho nkomoka n'iwacu. Nkunda Imana. Imana ntabwo igitwita amazina y'ibyo dukora. Imana igitwita amazina y'imbaraga zibitse muri twebwe zitarajya hanze. Kangisubiremo. Ntabwo Imana izitwita amazina y'ibyo dukora. Imana yasanze arimo arasya ntiyamuhamagara ngo wamusikiwe. Iramuhamagara ngo wamunyembaraga we. Hari imbaraga zari zibitse muri we zari zitaratangira gukora. Buriya tuba proud y'ibyo turi byo none bikababaza Imana. Kuko Imana iyo yifuza ko tugerageza gushaka ikiri muri twebwe kitaratangira gukora, nijye Imana iziduhamagara. Yareba Ngoga ikamureba. Buriya Ngoga yacuranga kumva n'umucuranzi, Imana ikareba ikindi gihishe muri we kitaratangira gukora. Buriya niryo zina Imana izimwita. Kuko Imana itwita our potential, imbaraga zibitse muri twe. Niyo mpamvu yahamagaye Gideyoni arimo arasya. Abamidiyani baraje, arimo arareba hirya no hino ngo arebe amasaka namara kuyasya, areba ahantu ayahisha namara kuyahisha. Bari mu gihe babatsikamiwe cyane. Imana mareka w'Imana ngo aramusanga ngo aramubwira ngo uri umunyembaraga. Akamubwira ngo ya, ntabwo ndi umunyemba, uri intwari. Kuko ntabwo ndiyo. Imana ikamubwira ngo muri wowe hashe imbaraga, njyewe ndimo ndakwita ibikibitse muri wowe. Hanyuma ngo Imana iramubwira ngo kwaso
twasohubatse igicaniro none ugenda ugisenye kugira ngo unyubakire igicaniro ainuriwe bwana haleluya haleluya muri israheli nta yindi mana ntayo ugenda usenye bari iri kwaso ugenda usenye bari iri kwaso timurebe ubuzima tubamo banyina wabandi nibo barozi gusa ariko mama si umurozi banyina wabandi bose nibo barozi ariko mama oya icyo ntiroza cumva undi munsi banyina wabandi nibo nibo barozi ntabwo Gideon yigeze aja guhera kwa nyina wundi yahereye kwase iwabo haji wabo aravuga ngo iwacu hari ibicaniro ngomba gusenya kubaka igicaniro kivuga ngo nta yindi mana muri Israheli nta yindi mana uretse imana ya Israheli ndasenya iki gicaniro nubaka ikindi gicaniro ndaje mundinde gatoya timurebe ikibazo dukunda kuja gusenya ibicaniro byiwe abandi kandi imana ikeneye ko twubaka ibicaniro iwacu kandi ntibizagukundira kubaka igicaniro utaragira icyo ubanza gusenya hari ibicaniro ugomba kubanza gusenya kugira ngo wubake igicaniro cy'Imana uyibwire ngo nta yindi mana dore nakubaka igicaniro ibindi byose narabisenye abanyakaritiye ngo baraza bo mu muhana ngo baraza baramubwira ngo wagize ikibazo umuhungu wawe yagize probleme yasenye Imana se ngo arababwira ngo Imana none mwebwe niba ari Imana murayirusha amaboko nimureke igende imwishe ese niba koko ari Imana ese iyo mufasha tukazamura amaboko tuvuge cyane haleluya iyi ni Imana mureke iramwiyicira pana mwebwe kuko ntimuyirusha amaboko nimwireke yirwanirire iyo arashaka kubaka igicaniro cy'Imana isumba izindi Imana iyo yasenye nimba ari Imana muyihorere mureke iramwisha senya uhere mu wawe hari igicaniro kibi wawe iwawe haba igicaniro cyangwa nta kibayo niba utarubaka igicaniro iwawe haracara izindi mana ikimenyetso kibwira imana ngo nta yindi mana tugira uretse wowe tujya tuyubakira igicaniro tukayibwira ngo ikimenyetso kuko hano muno mwacu nta yindi mana ibamo twarubatse ese iyo tuvuze amina twarubatse dore twarubatse iwacu hahora igicaniro do nta yindi mana twebwe tugira senya hari ibyo ukeneye gusenya kubakira imana igicaniro ntabwo nshaka gutinda ku makuru ya Gideon ariko yarasenye kugira ngo yubakire Imana nari mbabwiye ngo twubakira gicanira Imana kugira ngo twubake ubuzima bw'ubusabane buhoraho ndababwira ni hehe umuntu aza yubaka igicaniro ahambere ndagaruka ku ijambo twasomye ryo mu byakozwe n'intumwa ahambere umuntu aza yubaka igicaniro ni mu rugo niho hambere umuntu aza yubaka igicaniro umuntu aza yubaka igicaniro mu rugo Apolo ngo yigeze kuba arimo arabwiriza muri Efeso se turacari kumwe tuzamura ibiganza turebe tuvuge cyane haleluya Apolo ngo yari umunyabwenge ngo yari intyoza ngo yarazi n'ibyanditswe Apolo muri Efeso ngo yasabwiriza iby'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ariko akamubwiriza nk'umuntu utaraza akababwira amakuru yari umuntu wari uzi kubivuga cyane umunsi umwe ngo arimo arigisha Priskira na Akwira ndabakunda cyane ni nkunda Priskira na Akwira umugabo n'umugore bari umugabo n'umugore
ngo basanga yasaze ibyanditswe karabimenagura karababwira makuru ngo baramwegera baramubaza ngo se Apollo we wabatijwe mu batizo ke ngo arababwira ngo nabatijwe mu batizo wa Yohana hari uwundi mu batizo waje twebwe uwo kwa Yohana hari uwundi waje ariko ndabikwiye ngo baramubwira ngo uza makuru ngwino tukujani wacu mu rugo nta handi turakukubwirira ibyanditswe amakuru ya Yesu Kristo ntituyakubwirira mu ikanisa iwacu haba itorero ryarindi Pawulo yageze yandika ngo muzuri itorero ryo kwa Priscilla nakwira ntabwo yari Karuvari oya wari umuryango mu rugo baramubwira ngo Apollo turakujyana iwacu mu rugo twuka twabwi iwacu tugira igicaniro aho niho tuzadusobanura ibyanditswe murugo apana mu ikanisa murugo ngo baje kumubwira amakuru y'Isiraeli Yesu Kristo n'umubatizo wa Yesu Kristo iwabo murugo yego kuko habaga igicaniro ye comment ça va wewe na madame ça va bien wewe na madame ça va bien ko mucecetse wewe na bwana ça va bien mugira igicaniro wewe n'umugabo mwosobanurira amabandi byanditswe ye iwanyu koma sava niho umuntu azayubaka igicaniro igicaniro gihera mu rugo ntabwo ari hano bazabasha gusakira ibyanditswe ntabwo ari hano bazabasobanurira ibyanditswe Priscilla nakwira ngo baravuga ngo ngwino tukujyane mu rugo aho niho umuntu azayubaka igicaniro harya jobundi nari kumwe n'abanyamasengesho nawe mbabwira abanyamasengesho ndababwira ngo niba hari ikintu cyoroshe timureba abagabo bazababyina hano isi yashize abagabo barimo barabyina iyo urebye ku ruhande uzusanga arimo kubyinana n'umugore w'abandi ugasanga umugore wasaze hano yasaze umugore yasizoye ku ruhande haba hari umugabo w'abandi ukibaza niba hari ikintu cyoroshe ko murabona ibi byuya dufite ntimuba mubona ko twasaze kugera mu rugo madame akambwira ijambo rimwe biroroshe ngombe nk'umuntu uvuye muri firigo rimwe apana abiri ijambo rimwe madamu niki cuya n'uyu munezero twasaze nagera mu rugo gucya hataba igicaniro umugore azambwira ijambo rimwe firigo umugore wasaze igitangaza cabaye umugore wasaze avec complexe y'abagabo hari nk'akana kakomeretse waje hano mu materaniro umugabo ntaza amakuru y'amateraniro akana kamwe n'ijisho rimwe kukureba ijisho rimwe pana kabiri kukureba rimwe muri firigo kubera iki muzi impamvu yabyo ntabwo ari ibintu bisekeje ntabwo iwacu haba n'igicaniro tubanamo n'abagabo ntabwo ububyutse bwa Karuvari buzava hano buzava mu muryango wo kwa Ngoga wagize ububyutsi wabo wo kwa mama iwabo bagasenga iyo miryango yose ifite ibicane iwabo nihurira hano ntabwo biza biva mu itorero bijya mu rugo biva mu rugo biza mu itorero ese kirumvikanye ntabwo biza biva ntibiza biva mu itorero ngo bijye mu rugo nigeze kubwira abiwacu ndababwira ngo haba amateranirane murabizi abantu benshi bashobora kubabara haba amateranirane ane iri twajemo n'iteraniro rya kane nkora mbivuga inshuro nyinshi iri ni irya kane iri turimo ni irya kane irya mbere ryitwa iteraniro ry'umuntu n'imana aho nza nicarana n'imana njyewe tukavugana nayo kayibwira ngo vie bimeze gute njyewe njyenyine bimeze gute musaza kavugana nawe iyo nsohotse iryo teraniro ngahamagara madamu nkamubwira madamu yitwa partner fellowship rya kabiri ngahamagara madamu ngwino akicara ku ruhande
niba rokuzuzwa twembi tuguzuzwa ye apana kwicarana na madama agiye kumbwira stoke ko yashize tukicarana tugiye gusenga murugo na madamu murugo na wasohotse iryiwe wenyine tugahurira na sohotse iryiwe nanje sohotse iryanje aho ni murugo ntiturarenga murugo mada icara hangaha ariko ko murabona ni murebe iyo sura y'urwo rugo agasukuma nanjye ngasukuma madame twasohoka iyo materaniro tukajya mu ya gatatu tugahamagara les enfants ye tugahamagara abana tukababwira ngo ni muze abana madame urayobora gahunda nje uvuga ubutumwa abana bararirimba turi mwacu twese tukuzura umwuka ese twovuga ame twese tukuzura umwuka ni igicaniro cy'iwacu mu rugo niho umuntu azacubaka abana bakuzuzwa nyina kuzuzwa nanje nkuzuzwa twasoka iyo materaniro ko ari atatu tukaza mu yakane bazabita ngo nayo abapastori aya nimutekereze buri muryango wose wa Karuvari usosa iyo materaniro mukaza tugahurira hano nimwimagine buri muryango wose wa Karuvari basosa materaniro nkayo tukaza tugahurira hano ko murabona ho biki umugabo nkunda cyane John Wesley ndamukunda cyane yazanye ubuvyutse bukomeye iburayi umunsi umwe yanditse igitabo ngo L'heure qui change le monde ngo isaha imwe ibasha guhindura isi baricara baramubaza John Wesley ngo baramubaza ngo nukubera iki wazanye ubuvyutse iburayi bwose bukavyuka ngo bigakongera bikagera no muri Amerika ngo arababwira ngo yingi isi inkomoko yanjye ngo arababwira ngo mama yagiraga isaha imwe yo gusenga buri munsi mama ngo ibi ni inkomoko ya mama iwacu mu rugo twari tuzi isaha ya mama yo gusenga niko yababwiye John Wesley twebwe iwacu mu rugo mama agira isaha yo gusenga ibi byose niho mbikomora umwaka ugashira mama isaha yo gusenga ntizihinduka undi mwaka ukaza ugashira ngo bavukanaga iwa bari 11 bose ngo bakavuga ngo ubwo isaha ya mama yo gusenga igeze twese duceceke ngo bose bagaceceka ngo bakumva nyina arimo arasenga arababwira ngo ibi ngibi si bikomoka kuri nje ni mama ntabwo dukeneye ubukristo bw'icokere mureke uko mama ashimu yareke utekereza ibyiwawe mu rugo twatureke icuya ngo oya iwawe mu rugo bimeze gute ni higicaniro kiza kiba priskira nakwira ngo babwira Paul ngo tujye mu rugo tugusobanurira makuru iwacu mu rugo mwitorero ryo mu rugo abandi ngo bagira abagabo babananiye ngo bazabasha kubasengera akanyarira ntawe uzuje gusengera umugabo akanyarira iyo ufite umugabo wakugoye ntawe uzuje akanyarira nugira umugore wamugoye ntagasaje kumusengera akanyarira umugore umuntu amusengera mu cumba atmosfere y'amasengesho ikagenda mu cumba ntawe uzusengera umugabo ngo uzamukwe oya umuntu asengera umugabo upfukamye ku gitanda mu rugo mu cumba hakumvikana umwuka w'amasengesho ntabwo urugo barusengera ku musozi iwawe mu rugo uzuhafukama uhareme igicaniro mu rugo impumuro y'amasengesho yumvikana iwawe niho hazahubaka ibicaniro niba mubona itorero ryaragize ikibazo si ikibazo cyo uyu munezero wa hano uwo hano uri hano ari iki kibazo cy'itorero ryagize mubona ritabyuka ntabwo ndimo ndavuga Karuvari ndimo ndavuga umubiri wa Kristo mubona ikibazo cy'umubiri wa Kristo ufite muri iki gihe ni umunezero wo mu rusengero utarahereye iwacu mu ngo dufite ba Priskira na bakwira basobanurira abantu ibyanditswe mu magi wabo n'abagabo babo n'abagore n'abana bari hehe bari aha kabiri umuntu azayubaka igicaniro naho Imana yakubonekeye iki ndakivuga nitonze tuzamura amaboko icyo wabonye cyabaye igisubizo cy'Imana hari abantu baza bajya ku kazi ndabizi hari abashobora kuba badukurikiye bari mu kazi hari Imana yaguhereye akazi uhubaka igicaniro
y'Imana kuko ni Imana kubonekeye niba akazi kawe ari kubonekerwa n'Imana ari Imana akaguhaye uzobaka igicaniro aho wabonanye n'Imana niko Abisiraheli babigenzaga akavuga ngo aha ngaha mbonaniye n'Uwiteka aho Uwiteka yanyirekeye ndashira igicaniro aha ngaha nahuriye n'Uwiteka niho ngiye kubaka igicaniro umugabo baramubajije ngo azasenga ryari kandi afite akazi namwe mumeze neza tuzamura amaboko turebe tuvuge cyane haleluya baramubaza ngo usenga ryari ko tubona akazi kakwishe usenga ryari arababwira ngo nzasenga nkora ngo ngakora nsenga ye nzasenga nkora ngakora nsenga iyo twubatse ibicaniro dukorera ese twavuga haleluya twakongera kandi haleluya tuvuga cyane haleluya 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 iyo duturana n'umutima usabana n'Imana navuze ngo kubaka igicaniro ni ukubwira Imana ngo turashaka kurema ubuzima busabana nawe buhoraho ubuzima buhoraho busabana nawe iyo umuntu ashaka kubaka igicaniro hari igihe umuntu atekereza ukavuga ngo none nzabanza ngende nje kureka akazi mbone kuja gusabana n'Imana oya aho ukorera aho usengera kuko Uwiteka niho yakubonekeye Aburahamu ngo abonekewe n'Uwiteka ngo aravuga ngo reka nubakire Uwiteka igicaniro aha ngaho Uwiteka yambonekeye niho ngiye kubaka igicaniro ku kazi aho ukorera kubaka igicaniro niho Imana yakubonekeye ku kazi saho tugirira ama stress oya ni igisubizo cy'icyo Imana yaduhaye tujya tububaka igicaniro iyo uvuye mu rugo aho ukorera hakaba ku gicaniro iyo cyo nari ngiye kuvuga iyo umuntu ahora mu buzima busabana n'Imana imirimo y'inyuma ihinduka kuramya kamisubiremo umuntu urimo kunyumva navuge amen iyo mbayeho mu buzima busabana n'Imana iyo ku kazi wanjye mbayeho mu mutima uri connecte ikibazo tujya dusohoka hariya ko murabona ukuntu turi connecte tuzamura Imana icubahiro ko murabona ukuntu tumeze ariko twasohoka hariya tukabwira imitima yacu ngo ni deconnect ubu turi muri connection yuzuye n'aba mama ubu biruzuye abasore igitangaza cabaye muri ziriya pave ariko iyo umuntu abayeho mu buzima busabana n'Imana wararemye igicaniro cy'ubuzima ubuzima bwawe waraburemeye igicaniro ahuba uzuvugana n'Imana imuri mukora y'inyuma iyo utangiye kwandika iyo utangiye gutekera abana bihinduka kuramya ntagara ukuririmba gutekera abana n'ukuramya koza abana n'ukuramya guteka ibiryo n'ukuramya kurya no kunywa n'ukuramya ariko biza bihinduka kuramya iyo tutigeze ducumura imitima yacu mu gusabana n'Imana umuntu urimo kunyumva navuge amen iyo ivyo nkora umutima wanje ntingeze ngucomora uri mu buzima busabana nkora nsenga ngasenga nkora ivyo nkora imirimo y'inyuma ihinduka worship nari ngiye kubabwira amabanga atanu atuma umuntu ahora mu buzima busabana n'Imana ariko nta mwanya ngifite reka nsoreze kuri ibi ngibi ushaka kubaho ubuzima busabana n'Imana arinda ibintu bitatu yagusoza iyo umuntu ashaka kubaho ubuzima busabana n'Imana uba umuzamu umusekirite w'ibintu bitatu iyo wamaze kubaka igicaniro ugashaka ubuzima busabana n'Imana ujye uba umuzamu urinda ibintu bitatu kugira ngo ugume muri bwa buzima busabana n'Imana you protect three things bitatu ubasha kurinda kugira ngo ugume mu buzima busabana n'Imana tibibe periode kuko ngo wize twashije gitangaza cyabaye oya iyo byakubereye ubuzima uhora uri umuzamu w'ibi bintu uko ari bitatu icambere urinda akanwa kawe
nta muntu uba mu busabane n'Imana ugira amagambo. Chunga ulimi wako, chunga maneno yako. Ulimi una baraka na pia una laana. Muzamu wa kanwa zurinda kanwa. Mumfasha tuzamura amaboko. Ese twavuga cyane haleluya. Nta muntu wa mu buzima busabana n'Imana ugira mudomo akanwa zurinda kanwa ka ururimi rwawe. Ubeho mu buzima busabana n'Imana. Zurinda kanwa kwawe. Akanwa kavuga iby'icyubahiro cy'Imana. Ukarinda Yakobo yaranditse aravuga ngo ururimi we. Ururimi we ariko akanwa we niko Yakobo yanditse aravuga ngo ni kuko kumuriro uzutwika ishamba ururimi we chunga ulimi wako chunga maneno yako niba ushaka kubaho ubuzima busabana n'Imana reka kuba tokative umuntu umenye ibyo agiye kuvuga connecta akanwa kawe n'ubwenge kugira ngo ibyo ubanza kuvuga bibanze bitekerezweho hari abantu batagira network yakanwa n'ubwenge azavuga ariko iyo ushaka gusabana n'Imana uzurinda kanwa kawe kanwa kawe ukakarinda ukamenya ibyo ugomba kuvuga byaturutse kuri nde kanaka ninde wabivuze rinda urashaka kubana mu buzima busabana n'Imana rinda kanwa kawe ulimi una baraka na pia una laana. Icya kabiri protect your mind rinda imitekerereze yawe Abaroma 12 umurongo wa kabiri havuga ikintu gikomeye nkunda cyane iki cyanditswe ndagikunda Paulo yaranditse guhera ku murongo wa mbere arababwira ngo nuko bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanjye bibitamo bizima byera bishimwa n'Imana nguko niko kwikorera kwanyu gukwiri arababwira ngo ne se conforme pas au siècle présent mais soyez transformé kandi ntimwishanye nabiki gihe ahubwo muhinduke mugize gutekereza gusha mugire imitekerereze ivuguruye rindi imitekerereze yawe ntabwo imitekerereze iri izihinduka kugeza umunsi wahinduye ibyo yigaburira ariko imitekerereze ntizihinduka ahubwo umuntu azahindura ibyo agaburira imitekerereze ye kambisubiremo imitekerereze ntiyahinduka kugeza umunsi wahinduye ibyo yigaburira kandi umuntu wese ajaba icyo yagaburiye ibitekerezo bye you become what you feed your mind urinda ibyo ugaburira imitekerereze yawe twebwe turi produit we are product of our mind turi produit z'imitekerereze yacu hanyuma imitekerereze yacu nayo iduhereza ibyo twayigaburiye abo ngendana nabo barakontribuwa kugaburira imitekerereze yanjye ibyo mpoza hamaso birakontribuye kugaburira imitekerereze yanjye abona haya amatwi yanjye birakontribuye kugaburira imitekerereze yanjye ninde mugendana nibikuhanza amaso nibikiwahaya amatwi yawe ibyo nibikontribuwa kugaburira imitekerereze yawe hindura umwana azaboga ibyo haze uzigura numuramye ntakubwira reverasiyo y'indirimbo yaraye arose akakubwira makuru ya Manchester harimo araboga ibyo haze ntibishoboka umuntu muzohura gutya yamakubogera akubwira ibyo haze kubera iki nibyo yagaburi ibitekerezo bye abanyabwenge bashize imitekerereze mu bice bitatu baravuze ngo abantu bagira imitekerereze yo hasi ngo iyo bahuye baganira ngo baza baganira ku bandi ngo abo bitwa the lowest minded people abantu bagira imitekerereze iciriritse ngo iyo baganira baza baganira abandi niko wa uza makuru ya yose iyo bahuye ngo iyo barimo baravuga iyo nta kindi baza bavuga ngo bavuga uwundi batari kumwe nawe ngo abo bagira imitekerereze yo hasi abandi bagira imitekerereze ya kabiri ngo nabagira imitekerereze average mind people n'abantu ngo baza baganira ama evenema ibyabaye
ibintu byabaye events zabaye nibyo bazabaganira hanyuma ba gatatu nibo bagira imitekerereze yo hejuru ngo bazabaganira ku bitekerezo nibo bazabavumbura ibitekerezo kibagira umwanya wo kuganira abantu kibagira umwanya wo kuganira ibyabaye bazabahimba ibitekerezo nibitorero rikeneye abicara bakavuga ngo itorero tugire gute twicara nimuze tuje inama nta mwanya bagira wo kuvugana n'abandi ngo oya nibo bavumbuza ibi bitekerezo ukaba umuzamu w'akanwa kawe ukamenya ngo ngiye kuvuga iki ukaba umuzamu w'ibyo uhereza amaso yawe n'ibyo uha amatwi ukaba umuzamu wabo mugendana bakontribuwa kwangiriza mu bitekerezo